Everybody swam on day. Kwahinga nyimigende none ubarizwa mu ndege birababaje iyo umuntu mwabanye mu buzima bugoye bugoramye buzima budari bufashe ariko yamara kugira mu izo ndege nyine agatangira avuga ibindi bintu kavuga ko ubwo buzima ntabwo yigeze abamo ko ari ukumusebya ko kumuharabika Mukomere cyane n'umukunzi wanyu makonda baramukije kandi mbifuriza ya mahoro mpora mbasabira amahoro y'Imana mbifuriza imigisha myinshi cyane mbifuriza ko mwareba noneho ijisho rikavayo imucano gusigisha mu karivanayo ndaje kuri uyu munsi wa mbere umunsi ukwezi kwa mbere tariki ya mbere 2022 ndabaramukije n'ukuri kandi ndishimye Nshimishijwe rero nuko hari benshi cyane banyifurije umunsi mukuru mwaka mushya namwe ndabishyuye nuko ngo namwe ibyo mwangurije ndabigaruye rwose namwe bibagereho muri make rero murabona ko nambaye iki gipira nyine hasa nahakonda ariko buriya hanze nari nongeje runonko simbizi niba bitaza gushirira ariko niko bimeze nange ndi kwinjoyinga ubuzima nta kundi byagenda ariko hano muri Houston Texas ibaye saa 8:22 za nyuma ya saa 6 nimugoroba Ndagira ngo rero uyu munsi mbaganiriza kandi tuganire ku bintu byingira kamaro cyane ibintu abantu bakunze kwirengagiza abantu gasanga turi mutuntu duto cyane ariko ibintu byingira kamaro tukabirengaho uyu mwaka kuri mako nta guhuzagurika uyu mwaka ni umwaka wo kudahuzagurika uyu mwaka tugomba kugenda inzira imwe aho tujya ntaguzagurika n'abadukurira ibipira ngo garuka no abaturangaza ntabo turi kugenda inzira imwe y'umwaka ntaguhuzagurika wari ugisinziriye nabyuke abantu bari kutujyana mu tundi tuntu no mako ubutumwa no ibyo windangaza nawe uri kubitanga ku butumwa erega nicyo kibazo abanyarwanda nibwo tumeze wari kunenga umuntu uko anyereje ubutumwa nawe uri gutanga ubutumwa hariya muri chat ahubwo umugabo nawe winjiri ni box yandikiye kuri WhatsApp umereze ubutumwa Ko nawe sinshobora kukwizera wori inde tuve muri byo rero tugomba kumenya kuganira tugatera imbere abaturangaza ibitekerezo tukabyakira byaba bipfuye byaba byibigoramye byaba ari bizima byaba bishaje byaba ari byana tukabyakira uyu munsi rero tugize igihe kirekire cyane twibaza Tom Ndahiro yaba kubyo umuntu nka Tom Ndahiro ugasanga reka da Tom avuze ngo uyu nguyu aragiye uyu ni mu mufunge baramufunze uyu nagire gute uyu ni barwirukane baramwirukanye uyu ni mu mutuke baramututse uyu ni wo kwicwa arishwa Tom Ndahiro ni inde niki
Tom Ndahiro ni iki kuri wowe Tom Ndahiro wumva uwo muntu ufite ubasha bumeze uko nguko umuntu usabira umuntu igifungo kwamburwa gusenyerwa kwicwa bigakorwa ninde ese muri kiriya gihugu bara depite dora tuvuga babamo kubera iki ntacyo bavuga ese harimo abacamanza Iyo Tomu yikomye umuntu kuki nta gikoro. Ese harimo inzego z'ubutegetsi ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu irimo. Ese ya ministeri bashyizeho ngo yubumwe. Niba ari ubwiyunge da. Irahari iriyumva amagambo Tomu avuga. Iyo Tomu yifatiye mu gahanga abantu benshi cyane ndashobora kurondora. Igipolisi cy'u Rwanda kirahaba. Ese magambo avuga Tomu harimo ibyaha aribu yagakurikiranye kubera iki dukomeza twibaza utuntu nk'utwo ngutu uyu munsi rero nabazaniye kumenya ngo Tomu ninde ntabwo ari kiriya mubona kiriya kigabo kica yariya kiriya kigabo kijya kuri Twitter ntabwo ari we Tomu Ndahiro n'umwirongi cyangwa sihembe bya FPR yamaze kunoza inama bakibasira uwo bari buze gutuka bacisha muri rya hembe ubundi bagahuhamo nguwo Tomu Ndahiro Tomu rero ntabwo ari kiriya kigabo mujya mubona kimeze nk'umufuka wuzuye ibishingwe Tomu ni ihembe FPR ikoresha imyanzuro iba yafashwe na za nama za rusororo zabo iyo barangije bahita bavuga ati ihembe ririhe bakegura ihembe kuri Twitter kuri social media kuri za WhatsApp kuri Facebook kuri YouTube ku mashana atandukanye ubundi ihembe ngo buriya Tomu Ndahiro kubera ko nta bushobozi afite ntarenge polisi ntarenge ribu ntarenge iki ahubwo we ni ihembe batoye baravuga bati rero wowe iby'ubushakashatsi nicyo tugushyizeho ibyo ni kugira ngo nawe tugwereze position ariko uri ihembe tugomba kujya tuvugiramo kubura ko urebye ibintu yandika kuri Twitter uri umuntu muzimu gatekereza aho kiragiye gucyavuye nibihabera nukuvuga ngo Tomu cyabari higipupe nyine icyo gihemba bahuhiramo ntigitekereza ntikigira gute baracegura bagacurangisha nkuko bacurangisha ibindi bikoresho hari undi muntu mu minsi yashize yari yimonogoje umuntu bita Rucagu n'ubu na si Rucagu cya Rutaremara niba ari Rutaremara niba cyararera remaye mpumbaza biriya nabyo ni ihembe biriya biyanditse ngo urwango ngo abahutu no Biriya ni ibintu baba bizeho bakabitekereza barangiza bakavuga bati ihembo uyu munsi ni irihe yo guhuhiramo kuri Twitter ni Tito Rutaremara kuko ritabaye ari ihembe byizweho ribu yakagombye kuba ifite amaso n'amatwi ikavuga ati ibintu byanditse ko ingingo y'itegeko ni ibihana kuki ariko kubera ko abo bose baba bari muri ya nama bakemeza n'ihembe bari buze guhuhiramo niho ubona ibiba byose ukabona nta kibazo biriya bintu bakabarebe baza bakavuga abo ba Jean Damascene bakaza bakabivuga biriya byose ntabwo ashobora kubirota ntabwo yabirota ntabwo yabirota ahubwo araza akajya hariya ku munota yagenywe n'isaha yagenywe n'amagambo yagenywe ubundi ihembe rikirangira iki kintu ndagira ngo tujye tucyumvikanaho turekomeza twibaza ngo duhereze Tomu agaciro ngo Tomu ngo Tomu aho nyuze hose Tomu Ndahiro no kubera ko ibi impamvu nkubwira ko ari ibintu byabyizweho muzare muri kaka groupe kaba abantu bose ari zashinze z'ibwami ari bande nta n'umwe uravuguruza Tomu ahubwo abaturage nibakomeza ngo ibintu Tomu avuga
gute abaturage bajya kubona abanyepolitike bakabona ariko izo nzego nababwiye cyangwa ari igipolisi bwaba ari ubutabera byaba ari izo sena yaba ari abadepite yaba ari izo nzego za FPR byaba ari ibyo by'umwe n'ubwiyunge yaba ari ribu nta n'umupasiteri n'umwe nawe bihaye imana nta n'umwe ushobora kugira icyo avuga nico kikwereka ko rero biriya ni ibintu bibabyizweho ubundi bagahuhira mu ihembe tomu ihembe tomu Tomu ndahiro bagahuhiramo kuko uzarebe niba hari nabamunenga hari umugabo wigeze kuba ngo ntabwo azongera kumuvuga mu izina mutabaza bara muhamaga baramubwira tansiyo kuri iryo hembe iyo uvuze Tomu ndahiro ujimenya kuvuza komite yose ya FPR inkotanyi naziya nzego zikorera zitwa ko zikorera abaturage Ntabwo rero ndibuze kubatindira ni ikiganiro kigufi nk'uko bisanzwe mbifurije umwaka mushya muhire mureke ibintu byo kwibesha ko twagize mu mwaka mushya ahubwo vuga ngo muri uyu mwaka ni izihe ngamba ni izihe nshingano ngomba kugira niyemeje ni ibiki ngomba kugeraho muri uru rugamba murakoze rero turi kumwe naho mu kindi gihe tuzongera uko mbonye akaryo ndabinginze ngo mucane ku maso muve mu biturangaza ibi bihe ntabwo byoroshye reka mbasigane naka karirimbo kuyu mugabo ugira uti ndayoboza ndayoboza ubundi nikarangira ndafunga ubwo naho mu kindi kiganiro murakoze